Hose. Amakuru ni meza. Umeze mute se, muragenzwa n'iki? Turi aho. Mwafata ibyicaro. Yego, murakoze. Yego. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza nyine. Urabona cya gihe twarahuye umbwira ko ushaka umukozi. Yego. Nibyo narinjemo. Harya nawe nakubwiye ko nshaka umukozi ukora mu bijyanye n'iki? Ni akazi k'amasuku. K'amasuku. Yego. Ah, okay, ndabyibuka. Ariko sinzi, waratinze. Naratinze? Nabaje secrétaire, ambwira ko bashyizemo undi mukozi. Oya, utambwira ko wabonye undi. Bamushyizemo, ariko hari ahantu bari bakeneye akazi k'umuntu wajya ubatekera. Guteka urabizi? Guteka se nabyo nabikora, boss. Warabyize se? Ntabwo nabyize, ariko uburyo mbyiziho nabikora. Ubu ntabwo wajya guteka inyama ukaza ukabatekera ibijumba? Oya, boss. Ntabwo wajya uzirira? Oya, boss, ntabwo. Nkwizere. Ntabwo.